Ya, ndabasuza mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Uyu ni umwanya wacu wa RC Kicukiro Parish kuri channel yacu kuri YouTube no kuri WhatsApp. Turashaka kubagezaho ijambo ry'Imana ko Imana izatushoboza ko twabivuze. Ndashaka uyu munsi ari icyo Imana yashyize umutima wacu kugira ngo dushobore kuvuga. Imana niyo itegeka byose. Muri ibi bihe abantu twese turi kwibaza bizamera gute, byagenze gute, ese Uwiteka, ese ni Uwiteka wabyemeye, ese ni Satani wabiteye, ese ni abantu babiteye, iki cyorezo cya coronavirus n'ibindi byose bitubaho byose. Ariko reka babwire, ndashaka kubamara mpungenge, ibintu byose bitubaho abakiriye Yesu Kristo umukiza wabo, tugomba kumenya ko ni Uwiteka ubitegeka. Nta kintu cyabaho mu buzima bwacu Uwiteka atagitegetse. Uwiteka ni Imana yacu itasinzira ntidawunikira, yorora imaso ejo ireba ubuzima bwacu. Nta kintu cyabaho mu buzima bwacu Uwiteka atabitegetse. Na niyo mpamvu ndashaka kubivuga uyu munsi. N'ibi byose bibaho mu buzima bwacu, bibaho muri iyi si, Uwiteka arabizi. Uwiteka arabizi, nta kintu cyacitse Uwiteka, nta kintu gishobora gucika Uwiteka. Uwiteka arabizi, ni Uwiteka wemera. Ibintu byinshi bibaho mu buzima bwacu Uwiteka arabyemera. Arabyemera kubera impamvu, hari impamvu abyemera. Hari impamvu abyemera kugira ngo bitugire umumaro, bihindure ubuzima bwacu, kugira ngo bitukure mu kurangara, bitusubize mu bwiza bw'Imana, bitusubize ku birenge by'Uwiteka, bitusubize mu ihema ry'Uwiteka, bitusubize ku musozi w'Uwiteka, turusheho gushaka Uwiteka. Uyu munsi ko navuze, reka turebe amaganya ya Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 34 kugeza 44. Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 37 à verset 44. Reka nsome. Baga ninde wahanura bikabaho, kandi umwami atari we ubitegetse? Mbese ku bushake bw'isumba byose ntiyaturuka ibibi n'ibyiza? Umuntu ukiriyo waniwe ibyaha bye yakwinubira iki se? Tutekereze inzira zacu tuzigenzure, tubone kugarukira Uwiteka. Twerekeze imitima yacu ku Mana iri mu ijuru, twitegere n'amaboko yacu. Twaracumuye kandi turagoma, nawe ntiyatubabarira. Hano mu Kifaransa, reka nsome mu Kifaransa. Mu Kifaransa baravuga ngo ariya mu Kifaransa, reka nsome mu Kifaransa. Mu Kifaransa baravuga ngo qui dit qu'une chose peut arriver sans que l'Éternel l'ait ordonné. Nta kintu cyaba mu buzima bwacu Uwiteka atabyemeye, kuko ibintu byose biri mu buzima bwacu Uwiteka niwe ubyemera. Uwiteka niwe wemera ko ibintu biba mu buzima bwacu. Qui dira qu'une chose arrive sans que l'Éternel l'ait ordonné? N'est-ce pas la volonté du Très-Haut que viennent les maux et les biens? Pourquoi l'homme vivant se plaindrait-il? Que chacun se plaigne de ses propres péchés. Recherchons nos voies et sondons et retournons à l'Éternel. Élevons nos cœurs et nos mains vers Dieu qui est le ciel. Who can command and it happen without the Lord having it order? Do not both good and evil think proceed from the mouth of the Most High? Why should anyone living complain, any mortal about being punished for him? Let us examine our lifestyle, putting them to the test, and turn back to the Lord. Let us lift up our heart and our hands to God in heaven. Ninde qui dira qu'une chose arrive sans que l'Éternel ordonne? Ninde wavuga ko ari ikintu gishobora ku buzima bwacu Uwiteka atabyemeye? Ibintu byinshi mu buzima bwacu ni Uwiteka ubyemera. Uwiteka yemera ibintu. Umuntu wakiriye Yesu Kristo nk'umukiza we, umuntu wa Yesu Kristo umwanya wa mbere mu buzima bwe, Uwiteka ni wemera. Nta kintu gishobora kuba mu buzima bwacu Uwiteka atabyemeye. Na Yesu kujya mu butayu, Uwiteka ni ijambo ry'Imana ngo Mwuka Wera amujyana mu butayu. Amina. Yobu kugeragezwa nuko Uwiteka yemeye ko Satani agerageza Yobu. Amina. Muri ibi bihe bibazo byinshi cyane, Imana yashaka kugaragaza ko ubwenge bwacu nta gaciro n'akamaro bifite. C'est vrai, turatekereza, turapanga, ariko twizeye cyane ubwenge bwacu, twizeye imipangire yacu, twizeye nararibonye yacu, twibagira Uwiteka, twibagira ko byose Uwiteka
niyo upanga, niyo ushoboza byose. Ijambo ry'Imana ngo umwana w'Imana akora imigambi, ariko Uwiteka niyo bishoboza. Turapanga tukategura ibintu, ariko tukibagira Uwiteka, tukibagira ko ibintu byose bishobozwa n'Uwiteka. Amina. Muri iki gice twasomye mu maganya ya Yeremiya, Yeremiya ari kuvuga ibintu bye niki shobora kuvuga ko ikintu shobora ku buzima bwacu Uwiteka atabyemeye. Amina. Uwiteka niyo byemera. Ibibe kuba mu isi Uwiteka niyo byemera. Ibiba mu buzima bwawe ugomba kureba kubera iki biba mu buzima bwanjye, niye somo Imana ishaka kunyigisha. Barabi Imana nitucikanira uyu mwanya. Uyu ni umwanya w'ingenzi mu buzima bwacu. Ni umwanya wo kwegera Imana. Ni umwanya wo gusubira ku mwanya wa mbere. Twabaye busy cyane. Abantu nabo kiboneka mu rusengero, abantu nabo bakisenga, abantu nabo bakifite umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Urabaza ukareba umuntu akashobora tukakora icyumweru cyose tutasoma ijambo ry'Imana, ariko tukasoma ibinyamakuru, tukasoma ibindi, tukumva televiziyo n'ibiki byose, ariko ntitugire umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, ntitugire umwanya wo kuganira n'Uwiteka, ariko tukagira umwanya wo kuganira n'abandi inshuti n'abavandimwe, ariko umwanya wo kuganira n'Uwiteka twarawubuze. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ngo nzakujyana mu butayu ngushire ahantu hanyuma nganiriza umutima wawe. Turi mu gihe Imana iri kuganiriza imitima yacu. Imana ishaka kwereka ko ibyose twashakaga byose nta gaciro n'akamaro bafite. Mu kanya gato wabisiga, byose yasigara ku isi, ariko Uwiteka ni wo agaciro ubuzima bwacu. Uwiteka niwe ufite ijambo rya nyuma mu buzima bwacu. Nucika n'uwo mwanya, ahubwo ni umwanya wo gushaka Uwiteka. Uwiteka ashaka kuba priorite, ashaka ko tumuha umwanya wa mbere mu buzima bwacu, priorite, umwanya w'ingenzi mu buzima bwacu. Twakire Yesu Kristo umwana mukiza wacu, twa Yesu ubuzima bwacu, ariko nabo Uwiteka ufite priorite ubuzima bwacu. Ubwenge bwacu, ibyo dukora, gahunda zacu, akazi kacu, imiryango yacu, abana bacu, gahunda zo mu muryango, ibiki byose tukibagirwa ko Uwiteka niwe ufite gahunda ya mbere. Tukarudusha Uwiteka izindi gahunda tugashyira hejuru y'gahunda z'Uwiteka, tukibagirwa ko Uwiteka niwo bwenge ubuzima bwacu. Ahubwo ibindi tukabiha agaciro, tukibagirwa Uwiteka. Tukibagirwa Uwiteka nta kintu gishobora ku buzima bwacu Uwiteka atabyemeye. Na niyo mpamvu Imana kenshi yemera ibintu biba mu buzima bwacu. Ugasanga umuntu yarwaye, ariko nuko Uwiteka arashaka kumuganiriza. Ugasanga umuntu yagize ikibazo mu buzima bwe, ariko nuko Uwiteka arashaka kumuganiriza. Ibintu byinshi bitubaho mu buzima bwacu, tugashaka ibisubizo ahandi aho gushaka ibisubizo ku Uwiteka. Reka tugaruke ku Uwiteka. Uyu ni umwanya wo kugaruka ku Uwiteka, ni umwanya wo gusubira ku Uwiteka, ni umwanya wo gushaka Uwiteka, ni umwanya wo kwinginga, ntabwo ari umwanya wo kurangara, ahubwo ni umwanya wo gushaka Uwiteka. Twegere Imana, dushaka Uwiteka, tubaze Uwiteka, Mana niki ushaka muri iki gihe, niki ushaka kunyigisha? Ibiri kubaho mu isi byarenze ubwenge bw'abantu. Abakomeye n'aboroshe bose bintu byaturenze. Abantu bose abashaka imiti bari kugerageza, bari kuzagurika, bari gushaka, ariko reka twegwe abazi Uwiteka tugaruka Uwiteka, dushaka Uwiteka, twegere Imana, dusome ijambo ry'Imana. Amina. Ijambo rivuga ngo musubire ku rukundo rwa mbere. Dusubire ku rukundo rwa mbere, urukundo twakundaga Uwiteka, urukundo wari ufite mbere wa mwana w'Uwiteka, wakunze Uwiteka. Ibuka urukundo wari ufite mbere, warasenga, ukiriza, ugashaka Uwiteka, ariko ubu ngubu ntabwo ugira uriya mwanya. Kubera iki? Kuko hari ibintu byinshi cyane. Isi izagenda. Uyu ngubu isi irahagaze. Ni ikimenyetso kigaragaza ko ibintu byose uyu munsi byahagarara, ariko Uwiteka ntabwo ashobora guhagarara. Uwiteka niwe uzayobora ubuzima bwacu. Yakobo gice cya gatatu, umurongo wa 13 kugeza 16, ijambo ry'Imana riravuga ngo ari mu Yakobo, nimwumve yemwe abavuga ati uyu munsi cyangwa ejo tuzajya mu mudugudu w'inaka tuturemo umwaka, turushaho gusaba indamu, nyamara tutazi ibizaba ejo. Mbese ubugingo bwanyu ni iki? Muri gihu kiboneka umwanya muto,
kikagerako kikatamuka. Ahubwo ibyo mwari mukwiriye kuvuga ati ngo umwami Imana nibishaka tuzarama kandi tuzakora dutya na gutya, ariko dore mwirata ibyo mutashobora kwigezaho. Bene iyo mirato yose ni bibi. Turirata ibyo tudashobora kugeraho, turirata ibyo tudashobora gukora, turibwira ko tuzagera iki, tuzagera, twarapanze, twakoze amagahunda, ariko twibagira Uwiteka. Twibagira Uwiteka, ibintu byose biri Uwiteka. Ndimo gusoza, reka nkubwire, tuvuge wowe n'ubuzima bwawe, urebe ubuzima bwawe, urebe imyitwarire yawe. Uyu ni umwanya, usubize Yesu umwanya wa mbere, we Yesu Kristo umwanya wa mbere. Umenye ko Uwiteka nta kintu gishobora ubuzima bwawe Uwiteka atemeye. Ari biba mu buzima bwawe nuko Uwiteka yarabyemeye kugira ngo ugaruke. Wowe wataye Uwiteka, wowe wasize Uwiteka, wowe wibagiwe Uwiteka, wowe warangaje n'ibindi, uyu mwanya reka nkubwire, reka nsenge, garuka ku Uwiteka, subiza amaso ku Uwiteka, subiza umutima ku Uwiteka, kuko ibintu byose byagenda, byose byasubira, byose urabitakaza, ariko Uwiteka ntabwo aza gusiga. Uwiteka azahora gufata ukuboko. Reka tusenge. Mana yacu, mwami mwiza, turagushima kuri umwanya mwiza, udushoboze mwami, tugaruke iwawe. Abakusiza, abakutaye mwami, bagaruke iwawe, bagaruke imitima yabo iwawe. Tuce bugufi mwami, twibuke ko byose biri mu maboko yawe. Ni wowe mugenga w'ibihe Mana, umwanya n'ibihe mwami, ibintu byose biri mu maboko yawe. Nta kintu gishobora ubuzima bwacu utabizi mwami, ni wowe wemera mwami. Uyu munsi tuciye bugufi imbere yawe, turakubwira mwami, reka Mana utufashe, reka Mana utuyobore, udukize iki cyorezo, ariko ukize n'ubuzima bwacu, ibiba mu buzima bwacu byose. Mana, nimba ari isomo ushaka kutwigisha uyu munsi, turakwemere, reka Mana utwigishe. Umwuka wawe atufashe, atusobanurire inyigisho ushaka kutwigisha mwami, atusobanurire ibyo ushaka kutubwira mwami, kugira ngo mwami ubuzima bwacu buhinduke, tuneze umutima wawe, dukore ubushake bwawe, tukugarukire. Na Mana nazanye n'umuvandimwe mwene data, Mana utarakwakira mu mutima we, uyu munsi Yesu reka winjire mu mutima we, reka uhindure ubuzima bwe, reka garuke iwawe mwami, ukore ku mutima we, akwakire nk'umwami n'umucunguzi we mwami, uhindure imibereho ye, uhindure ubuzima bwe mwami. Reka nkwereke mwami, anabarangajwe n'isi n'ibindi byose, uyu munsi mwami baje gusaba imbabazi, ubababarire, ubagire neza mwami, bakugarukire. Turakushima mwami, ugira neza, cyubahiro n'ishimwe ribe ryawe, mu izina rya Yesu Kristo Mana yacu. Imana ibahe umugisha, kandi tukomeze ushaka gusubscribinga kuri ERC Parish channel, Kicukiro Parish kuri YouTube, usubscribinge kugira ngo ujye ubona inyigisho zacu kuri YouTube. Imana ikugire neza, Imana ibahe umugisha, murakoze.